Kasi we. Karame. Bite. Akoma. Bimeze bite. Bimeze nabi inzara yanishinuze nabi ukodera ndiro damere nabi. Undi nta kintu wandangira nakwiye. Cyane baziranye n'abatipe benshi babyibikire mana. Okay, reka we nawe uri seri. Shandi seri. Cyangwa se ni bimwe by'abakobwa muguma mu track. Ndangiye ikintu nikura amafaranga ya ndiro damere. Reka mbwire. Ariko uzangura. Nzagura akantu se nzako. Mfite umutipe rero mu diaspora. Afite umwanya muto ngaha mu mujyi wa Kigali aha mu Rwanda. Ubu rero ari seri kandi ashaka icyana nyene urumva kwaje kwa pra ni direct. Uri seri. Umva ahubwo ako kantu undi se niwe nawe nawuzi. Ubwo se makanambake. Okay. Bas. Dama tuzamara. Ndamubara ngo uzishyiremo gutega icyo ndacyo. Bakora afite amafaranga. Direct washyushye. Tayari. Ariko uzambwira kungene bimeze. Ariko rero ukazanyibagira. Bitiwe nawe koraga. Dakwemye. Sarugema. Cyane ni susuzi kuri umuntu wanje nari ngitse bundi ngutere peace. Ariko none rara bibaye direct. Kuri ngaho singero koze. Sawa nari bipe. Batuzahuza nyine. Yego. Sawa. Kwama inamba zi. Wewe ukoresha umwanya gusa ni direct bimeze neza. Ararekura. Wow, welcome. Mwavugana nase? Wow. Amazing guys. Kwicara. Happy ndabona yarabikoze neza kabisa. Welcome in your house. Nizere ko ibintu byose abikubwiye. Happy ko nta kibazo. Ansobanuriye nta kintu. Ibintu byose biri good fine. Mu Rwanda muzamura ibiciro mwagejeje hejuru. Bitero. Oya, ngiye twarabivuganye. Niba mwarabivuganye byararangiye nta kibazo. Nta kibazo. It's okay? Ahubwo ni n'ubu kintu ngwino. Welcome in my bedroom. Okay? Vuba rwose. Yikukuruca imana nyuma y'amafaranga gute? Amafaranga buse nayizeye gute? Ndaya izi Kigali. Vrema. Mufashe. Ako ngiye kumuhiga uko byagenda kose. Bakamubona ari muzima cyangwa yapfuye. Ni amafaranga yanjye ubu tuvugana we. Kigabo se. Nta n'imikino nyene n'amagambo yawe. We nawe urebe nawe amafaranga ndafite. Ntabwo nyibuka. Ntabwo nkwibuka nana nakwibagiye. Kwanza gabanya amagambo igihe nyene amafaranga yanjye. Amafaranga we hari ibyo mfite. Kandi ndagukoma. Amafaranga mfite wa mugabo we. Mundi kiri kugira mwizere ngusige mu nzu we warabuze umuntu uhingira. Nje se ngo ndakuzi. Ntabwo nkuzi n'ubwa mbere ngubonye. Wambaye mereza amafaranga yanjye. Kubigize sere ntabwo nkwibuka ntabwo nkunzi dekora. Cyangwa nta muntu ngo bakubita mwewe sha. Kandi ndagukubita. Unkubite gabanya amagambo mereza amafaranga yanjye. Amafaranga yongeye nkuzi iki kigabo rara hano nyize ko nyinga ku cyazo mfata. Ntabwo nzi. Ntabwo nkuzi. Nkeneye amafaranga yanjye ariko. We. Nta amafaranga yanjye. Kandi munyize iki kigabo kiri kumbwa ngo ngiye nakibye amafaranga yanjye. Tujeho. Waje. Umugabo kurishiza amafaranga ye kandi nubwo muzi hano. Narantuze yanjye.
ntabwo ngo namwibye amafaranga ntabwo muzira ntabwo muzi duhe mu nzira ahita mfata mu mashini ngo namwibye amafaranga njyewe ntabwo nzi ntabwo nkuzi amafaranga nakwibye icyo kibazo njyewe yanjyaniye amafaranga njyewe yanjyaniye amafaranga ibintu bigaragara yari yaje mu rugo anjyanira amafaranga nyine yari yaje mu rugo nyine twaje nyine nta kundi nyine gutyo nyine bande mubaza icyo yari yaje ikintu umuntu wamumayemo pasi aramunyoherereza simba nina Afande aba nibo bangiza abana b'igihugu nyakingayo gufite gusama imana ese ko bamunzaniye ngewe bakamunzanira uri kuresha na Afande uramusunga cyahase umuntu nimba ndimo amafaranga biravuze ntabwo aranyishyura se wowe uri banki wowe basambanya umwana w'imyaka 15 ukajya no kubona amafaranga haguruka mukoneye muraburana wowe ndi kumwishyuza amafaranga yanjye urumva uri mukuri urumva uri mukuri kwanza icyo kintu twikiremo bari bamunzaniye bamukoze uko ta murakoze kandi hanyuma wowe umuntu afana abumva ibyiza by'imbere Couple. Yes, sir. What's going on? Tekana meze neza? Bimeze neza Afande. Ako musiga ufite soni. Ntabwo mfite soni. Ubwo ntabwo mushaka. Sir. Afande bite Wabite? Sese urabona ndi mugenzi wawe. Ye nawe urabona tunga. Wegera ku ruhande. Uje kushimira, basubira inyuma. Ushaka kushimira. gushimira bana tagushimira egera inyuma birumvikana egera inyuma wasora batafana nta soni ufite subira inyuma ibyo avuga birumvikana subira inyuma si ikinyarwanda wasora urashaka urugendo rugendo turashaka kungusha wifashije mu Nyashi